Kiri aho ngaho, imiyaga iba. Irahari. Banguka. Banguka sha, zana n'ibyatsi ariko da. Akeneye ibindi nuze. Akusha umuntu akubwira ngo uzane ibyatsi ugatinda wangu. Banguka banguka. Ubundi se wagize ngo bizane, ubishyize aho ngaho turaza kubishyira. Sinuko ubishyira, umva ngwino hano. Uguteka. Ngwino wicare hano mubaze. Ikintu kimbangamira no kwicara buriya ngende. Ngwino wicare hano mubaze. Ngiye kumva. Umudugudu ejo bundi aza hano wari uhari. Uzi ibintu yashakaga? Yashakaga kuvuga ngo twakoze igikorwa cyiza. Yaje avuga ko tugomba gutanga amafaranga tugafasha Cyokere, ntumubona? Cyokere ndamubona. Uri utuye hano hepfo. Uriya w'ingarame y'aho ngaho. Umva, hari byaranze rwose, byarabaraye pe. None se Noneho yashakaga ngo dutange amafaranga tumufashe, twarigeranije rero. Iyo nshinga shanda yanga ngabanga make ngo gutanga. Umukene shaka kugira ngo telefone nawe yafite dore umudugudu wacu urafashanya, uri kumva? Twatanze rero amafaranga twese turateranya bibiri bibiri kuri buri rugo. Angahe? Cyabaye 300,000. Ubwo mwamuhaye angahe? 300. 300. Mwuzumva umusore ahubwo mwara si no kumuteza imbere mwaramusirimuye. Umuyobozi rero nicyo ngicyo yaje, ubwo nicyo yanshakiye. Mwaramuhaye yose? Twarayamuhaye pe. Ako ngo si noneho asigaye ari umukire, ntabwo Ntabwo duherukana. N'aya misirane aza gutira ntabwo yaba akiri. Ntabwo duherukana rwose, ariko iyo urebye ubona yuko byagize ikintu bitanga, mbese umuriro uri aho. Waramutse kabosi. Cyokere, bimeze bite? Waramutse waramutse. N'uyu wambwiraga. Kambanza ngere hano. Noneho nje muri no kumvuga. Bimeze bite tuyi? Kambanzamo hano gake reka. We shyasera. Uriya Muzi kandi cyangwa wenda ari cyo agiye gukora. Ndaje ndamusomera. Dutanga amafaranga buri muntu tuvuga ngo yiteze imbere, none narangiza ngo buriya agarutse kugira ate? Nani cya kera njye namu. Agarutse kugira ate buriya? Nankubeshye nuzi. Itonde naza nda noneho ndanamuca muri uru rugo ntazongere kugaruka. Yewe kabosi ndabivuze. N'urunwa rusa rwawe ntacyo wakikorera. Itonde. Sinje nkarebara. Itonde shaho. Cyangwa umuvuge n'aba kurya ingumi ndabona yarahaze. Witonde dutegereze urebe. Saje akakwereka ariko. Niba ari ibyo byo muyobozi ntazongera kumbona rwose, kanihendurere ibyo mbaye. Urarira kujya muri bibi. Ukora ibyo bijumba uzanye hano. Ngera tubirye tubije. N'iyi nzara y'iyi menshi. Tubaze iminsi turya ibitoki gusa amahombo. Yego sha, ibitoki gusa birahabaye. Bararya n'akajumba pe. Inzara yari inamereye nabi. Ako cyoke. Umva. Ndikunda ibintu iby'ubuntu nk'ibi. Uvuye kuri tuwarete. Uvuye kuri tuwarete nta gukaraba, urazuzumbagura intoki hano mu gicaniro. Ariko se hari imyanda ibiriho se? Ubundi nkubaze. Kwihanagura sinakoresheje. Uvuye gukora iki? Nakoresheje cya kibazo. Uvuye gukora iki? Uramubona sha? Uvuye mu bwiherero. Uramubona? Baramwumvishije. Amafaranga twaguhaye. Kandi ibintu nk'ibi ngibi binnye nabi gute? 300,000. Itonde ariko. Nyine nanjye ndya akajumba. Ndakubaza, wabikoresheje iki? 300. Tujya ibibazo ni bibiri. Wayakoresheje iki? Tujya kuyaguha twayagufata. Si ikijumba ashaka? Tujya kuyaguha bakubwiye ko tuyaguhereye. Nose mwayamaye ngo ni nikize n'inzara. None se ubu ngo yikize inzara, none se ubu nta nzara ufite? Ureba mu gicaniro hari icyo wari washize. Kubizi nyine simvuye no kuri tuwarete. Uvuye kuri tuwarete. Nyine mbisizemo. Amafaranga twaguhaye wagombaga ukubakamo inzu yawe, ntabwo ihenze, ahubwo nukavuga uti naguze n'amabati mumfashe muze mumpomere. Icyo kintu waragikoze? Amabati ariko nabanje kujya kugura inyama. Nabanje kugura inyama nari maze imyaka 10 nta nyama ndya. Bacyumvishije. Wagombaga rero kubanza ukakuramo n'umufaranga. Tuwarete yawe se ihari. Iwe None nayubakiye rubanda baze buzuze nkeneye ifumbire yawe. Kandi ibintu nk'ibi ngibi binya nabi. Mfite ihene, mfite ingurube n'inkoko. Ibintu nk'ibi ngibi binya nabi. Nanjye ndi rubanda. Uri rubanda. Ntabwo bari ibya rubanda ariko ni ibyanyu. Kutamenya icy'ingenzi rero kwawe urumva uza wokera ngo nicyokere. Ntuzongere kugaruka hano. Urambujije. Urabyanze se ko? Urabyanze se ko? Uramubona sha. Utanjije.